Ndabasuhuje cyane abakunzi ba Jet KTT YTV, welcome bifuriza umwaka mushya wa 2023. Mbifuriza ko wazababera umwaka mwiza utandukanye n'indi myaka yigeze ibaho. Uyu munsi wa none rero tujye kurebera hamwe guhembwa na YouTube. Ese icyangombwa cyo guhembwa na YouTube ni ikihe? Kuri wowe wabaye monetize ibi ngibi wabira kureba, kuko byagufasha kubyigisha abandi turabamonetize. Wowe turabamonetize rero nahawe kugira ngo ubashe kudukurikira, umare wumve icyo usabwa kugira ngo YouTube yawe ibashe kuba yakwinjiriza amafaranga. No kuvuga ngo rero niba aribwo bwa mbere ugeze kuri Jet KTT YTV, icyo usabwa ni gukanda subscribe kugira ngo utajye ucikanwa n'ibiganiro byiza bigezweho tugenda tukugezaho uko bukiye n'uko bwije, byabijyanye n'amasomo agiye atandukanye, ikoranabuhanga, kwakora amafaranga ku mbuga nkoranyambaga, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nk'uko ubisanga muri video zatambutse. Icyangombwa cyo guhembwa na YouTube rero ni cyangombwa umuntu wese aba ashaka, ni cyangombwa umuntu wese ufite YouTube channel aba yifuza, ndetse hari nabo badafite ama YouTube channel ariko ibi bintu babikeneye. Niyo mpamvu nigarukiye kugira ngo mbabwire ni iki bisaba, ese utinyutse wabigeraho? Reka nkubwire ngo ni ibintu ushobora kugeraho mu gihe kitari kirekire. No kuvuga ngo rero uretse impinduka zibayeho muri zigiye kubaho mu kwa kabiri muri 2023, naho ubundi ntabwo bigoye. Wakubaza ngo izi mpinduka kuri YouTube ku bijyanye n'uburyo wakwemererwa gukorera amafaranga kuri YouTube zabayemo, nuko wenda kuri babantu bakora bafite ama YouTube channel ariko bacishaho utu video tugufiya tumwe twitwa short videos kugira ngo bemererwe kuba babamonetize, batangire guhembwa na YouTube. Bizabasaba aba subscribers 1000, bikabasaba watching hours amasaha 4000. No kuvuga ngo ni video abantu bamaze, ni igihe abantu bamaze bari bafite uzawo. Kuvuga ngo niba ndebye video yawe umunota umwe, ndakayireba amasegonde 10, ndakayireba amasaha 2, bazafata amasaha bayateranye nabyara amasaha 4000 mu gihe kitarenze umwaka. Aho ngaho uzaba uri mu nzira z'abemerewe gukorera amafaranga kuri YouTube, ariko haziyongeraho views zingana na miliyoni 10. Views miliyoni 10, amasaha 4000 na subscribe 1000 mu gihe kingana n'umwaka. Ngo uko ba bantu bakorera bakora channel bagashyiraho du short videos, ngo kuko muzajya mwemererwa gukorera amafaranga kuri YouTube. Hari n'ibisanzwe rero, hari byari bisanzwe abantu bafite YouTube channels zijyaho video ndende, ya video ndende, video irengeje minuti 4, video irengeje minuti 5, video y'isaha. Abo ngabo bo bizakomeza kuba nk'ibisanzwe, ni subscribe 1000 n'amasaha 4000. Kuba ngo ni igihe abantu bamaze bareba video zawe, iyo ugiteranyije kikabyara amasaha 4000 mu gihe kitarenze umwaka. Aho ngaho iyo utagiye ukoresha video z'abandi cyangwa se imiziki y'abandi, aho ngaho uba wemerewe kuba wakwinjiza amafaranga kuri iyi YouTube. Hari abantu rero babuze ngo none se tuzajya dukora ibiganiro tudafite ama background, ese imiziki yemewe na YouTube iva hehe? Ndi kubategurira video izabereka aho wakura indirimbo zemewe na YouTube ushobora gukoresha mu biganiro byawe, imiziki, yes, n'ibindi. Icyo ngiye kukubwira rero, ngiye kukubwira as a subscribe 1000, ese amasaha 4000 byaboneka gute? Nabibona gute mu gihe gitoya kitari kirekire? No kuvuga ngo subscribe 1000 nta kundi wazibona. Hari uburyo bwo gukora amasub for sub, ubwira abantu ngo baguhe subscribe nawe ukayibaha, gusa ubu buryo kuri ubu ngubu ntabwo bukigezweho, kuko abantu benshi bamaze kubona ibanga. Uburyo bwa sub for sub usanga ahanini wo gutwara amafaranga menshi cyane,
hakaba hari uburyo bwiza rero bwo kuba ushobora kuba wafata umwanzuro ukavuga uti izi subscribe 1000 reka nzigure. Hari amakampani azigurisha, amakampani menshi dukorana nayo, uramutse wumva ubishaka wanyandikiramo inbox kuri 0787373031. Iyo nimero ushobora no kwisanga muri description, uramutse kuyumva neza wasubiza video inyuma. Kwango rero izi subscribe ushobora kuzigura ku giciro gitoya, ari amasaha 400 nayo ushobora guhita uyagura nayo, hanyuma ugahita ubyubahiriza. No kwango ari amasaha 400 mbabwiza ukuri na amasaha utapfa kwishoboza kubona. Biragoye cyane kugira ngo ari amasaha 400 abantu ubu yujuje mu gihe kingana n'umwaka, na amasaha menshi cyane. Ariko iyo yaguze tuyagushyiriraho mu cyumweru kimwe, tukagufasha ku applyinga ukabasha kuba wahembwa na YouTube. Ibi byo kugura subscribe rero ntabwo bari abasubscribers bakureba, oya ntabwo bakureba, ahubwo icyo bagufasha bagufasha kuzuza bya byangombwa bikwemerera guhembwa na YouTube, bikaba byatuma ubasha gufata amafaranga. Niba wari ufite chanigira views ijana, zira views ijana uzajya uzishyurirwa. Icyo cyiza cyo kugura bira byangombwa no kwango ukugiye uzamuka, uzamuka ari nakantu kari kwinjira, yego ntabwo abari menshi ariko ntabwo waburi no munzira ngo yatoragure. Iyo ukora cyane abantu baraza bakareba ibiganiro byawe kandi bakabasha kuba babikunda. No kuvuga ngo byari byo cyangombwa cyo guhembwa na YouTube subscribers 1000 amasaha 400 ndetse na za views 10,000,000 kuri wabona bakora short videos, hanyuma na ukabasha kwinjira muri YouTube Partner Program. Wango YouTube Partner Program na hantu bashira channel yamaze kuzuza ibi byangombwa tumaze kuvugira hamwe. Nge rero ndi Jet, nzagaruka mbabwira noneho iyo umaze kuba monetize niki wakwibandaho kugira ngo ubone views nyinshi. Ushobora kuva kuri views 100 ukagera kuri views 200. Izo views 200 zishobora kuva zikagera kuri views 300. Biterwa ese ni iki wakora kugira ngo ubigereho. Ngende Jet, iyi ni Jet Edit YTV, nkubutse gukora subscribe niba ari bwo bwa mbere wakoze kubana nanjye. Ibi byose uramutse ubikeneye naguhaye nimero ni 0788.